perezida wa Rayon Sports Munyakazi Sadate tugize imana turahuye muvuye mu mwiherero n'umwiherero warugamije iki mwaganira ibiki n'umwiherero warugamije kujya kuganira ikipe nyuma y'amezi agera kuri atanu nk'uko mubyibuka neza kuva tariki 15 z'ukwezi kwa gatatu ikipe yari yashyizwe cyangwa se twari twahagaritse shampiyona kuva icyo gihe rero ntabwo twabashije guhura n'abakinnyi twari tumaze amezi atanu umunsi ku wundi niyo mpamvu twagomba guhura uno munsi kugira ngo twongere dusabane duhure twumve wa mwuka wa ekipe iri hamwe twumve ko dushyize hamwe ariko by'umwihariko tunarebe abakinnyi dufite tunarebe abashya tunarebe umukoca tunaganire ku ngamba za shampiyona iri imbere ni ukuvuga ngo rero ibyo byose twabiganiriyeho ariko ikintu byari bigambiriye cyane cyane ni ukugira ngo twitegure shampiyona iri mu minsi iri imbere twavuga ko mwagaruye abakinnyi mu kazi bisa nabyo kuko ubu abakinnyi twababwiye yuko shampiyona itangiye bitegure mu mutwe bitegure fizikali bitegure anytime yuko dushobora kubahamagara bagatangira gukora akazi ndetse tunatangiye imyiteguro inyuranye bivuga yuko rero nubwo tutarabaha amabaruwa asubukura yari yahagaritse ibyo bemererwa ariko byibura twabiganiriyeho kandi turaza kubishya ku muntu navuga yuko rero shampiyona rwose kuri twebwe isa nk'iyatangiye n'abakinnyi dusa nk'abagiye kubagarura mu kazi hari abafana benshi batubwira bati muzatubarize perezida ko bivugwa bamwe bakavuga bati nta bakinnyi ikipe gifite Rayon Sports nta bakinnyi gifite mwe mubivugaho iki icyo mbivugaho ni uguseka gusa wenda n'ababivuga baba bafite impamvu zabo propaganda utamenye izo ari zo ariko nk'uko wari uri hano ubonye ko hano twari tuhari abakinnyi barenga 41 kongeraho babiri bazaturuka hanze bataraza batatu kongeraho Sauter utabashije kuboneka kubera impamvu yadutangarije urumva rero ikipe yose irahari ahubwo dufite abakinnyi benshi ikibazo twanaganiriyeho hano twanabwiye abakinnyi ni uko abakinnyi 43, 44 gushakamo lisansi z'abakinnyi 25 bizaba ari akazi gakomeye buri mukinnyi tukaba twamusabye yuko azakora cyane kugira ngo koca azamuselekisiyone mu bazakira lisansi tuzakoresha umwaka utaha abakinnyi rero turaba bafite ahubwo barenze iyo uvuze ngo hari abakinnyi benshi 40 abantu bibaza aho bavuye hari abagiye abo biyongeraho bava he bo twakoze amarokirite manyuranye haba hano mu gihugu ndetse no hanze yacyo tugamije kuranforsa ekipe tukavuga tuti rero abo bantu bose twabakoze kugira ngo twabarokirise kugira ngo ekipe ikomeze kuba strong ariko tunizera yuko koca azarebamo koko aba akeneye muri abo 40 agasigaramo 25 cyangwa 6 ndacyagaruka ku bivugwa iby'abafana bibaza hari amakuru amaze iminsi avugwa ngo Munyakazi Sadate arashaka 1,96,000 yashyize muri ekipe abone kwegura ni amakuru y'impamo iyo nkisubije mvuga mu magambo yoroshye Munyakazi Sadate ntabwo yigurisha ntabwo naje muri Rayon Sports kugira ngo isubize ibyo nayihaye n'amafaranga nayigurije mbishaka kandi nta n'onyatse ntabwo ari kondisiyo yuko rero ndi umuyobozi icyo si cyo kiri kondisiyo ntabwo rero nigurisha kugira ngo ntange Rayon Sports nyikorera cyangwa niyobora kubera ubushake nyifiteho kandi ubwo bushake nkaba mbukugura ku rukundo nyikunda bimpa n'imbaraga zihagije zo kugira ngo rero nyikorere abavuga gutyo rero ni babandi bafite ibyo bashaka kugeraho ibyo ngibyo ariko dusigaye tubwira abantu ko bitakiturangaza ariko se ubundi perezida Munyakazi Sadate ateganya kwegura ryari bigenze bite kwegura iyo umuntu atowatorerwa manda rero natorewe irahari nzayikora nigira ku musozo nzatumiza inama ikora andi matora ariko kwegura nta gahunda mbifitemo rwose ababivuga babivuga kubera impamvu zabo ariko kuri njyewe nta gahunda bamwe bati ni imyaka ibiri abandi ngo ni inde mu by'ukuri ni imyaka ingahe inama y'inteko rusange yateranye mu kwezi kwa mbere muri uyu mwaka tariki 19 yemeje yuko inteko rusange ya Rayon Sports yemeje yuko manda ya komite nyobozi ari imyaka ine inzego mu minsi ishize zarasheshwe za Rayon Sports
hari kuvugururwa amategeko RGB niri kubikora bigeze he harakurikiraho iki bizarangira ryari abafana barabyibaza nabyo icyo ikintu cyambere navuga ntago inzego za Rayon Sports zasheshwe zabaye zihagaze bitandukanye nuko zaba zisheshwe ubwo rero icyo ibaruwa ya RGB yavugaga nuko inzego zibaye zihagaze natwe kandi nayo nicyo twandikiye inzego ariko ntizasheshwe naho kuvugura amategeko birimo gukorwa kandi mu gihe kitarambiranye tuzayabatangariza cyane ko n'ubundi amategeko yari ahari icyari kiriho ni ukureba kunonosora ibijyanye kureba ko ayo mategeko twashyizeho yubahije amategeko y'igihugu ndetse n'amategeko asanzwe kugira ngo turebe yuko Rayon Sports itanyuranye n'amategeko y'igihugu byazarangira ryari ko ni mu gihe cya vuba ntabwo navuga ngo ni uyu munsi cyangwa ejo bundi kuko ni ikintu duhureho n'inzego zinyuranye yaba abatugira inama yaba komite nyobozi ibyo byose rero turabikora mvuga ariko ntinivuba kandi tuzabitangariza abanyamuryango vuba ahangaha abakinnyi tubonye ahangaha nibo ekipi izakoresha umwaka w'imikino utaha yego nibo tuzakoresha uretse abakinnyi babiri cyangwa batatu tuzongeramo twamaze kugura harimo umukinnyi uzava i Burundi ndetse n'undi mukinnyi uzava muri Congo abo ngabo tukaba twarangizanyije ibiganiro nabo abandi rero ni abasanzwe wiyongera kubisugira turimo kuganiriza APR kugira ngo yongere imidutize undi mwaka wenda navuga ko ari abo batatu duteganya kuba twakongeramo Perezida hari abavuga bati umwuka si mwiza mu bafana ba Rayon Sports namwe niko mubibona oya njye simbona ko nta mwuka hari umwuka mubi hagati y'abafana ba Rayon Sports wenda hari kugira ibitekerezo mu buryo bunyuranye abantu bumva ibintu mu buryo butandukanye kumva rero ibintu mu buryo butandukanye ntabwo ari umwuka mubi ahubwo ni kimwe mu buranga ubuyobozi iyo bifite ibitekerezo binyuranye bifasha kuyobora so ntabwo mvuga yuko rero ari umwuka mubi ahubwo mpamya yuko ari ibitekerezo binyuranye kandi byuzuzanya ari ikindi abafana bibaza batubaza natwe ngo bari badutumye ngo tuzaba barize abafatanyabikorwa hari score ariko bigaragara ko isa nk'aho itari gukorana na Rayon Sports wenda neza muri ino minsi ibyayo bigeze he hari undi muri kuvugana bihagaze gute bo abafatanyabikorwa reka mpe ku mufatanyabikorwa mukuru cyambe nuko hari amasezerano aduhuza aracyariho niba hari n'ibyo tuganiraho numva byo nta n'icyo bibangamiraho amasezerano tukavuga tuti rero abo bafatanyabikorwa barahari ndetse hari nabo twaganiriye ariho mwabonye twamaze gusinyana amasezerano yo kuzambika ekipi ya Rayon Sports ni uruganda rw'i Burayi ruzatwambika hari yo score tugifitanye amasezerano hari n'abandi tuzakomeza kuganira uko iminsi izagenda iza twari tuzagenda tubatangariza abanyamuryango ndetse n'abakunzi ba Rayon Sports dusoza hari ubutumwa wagenera abafana ba Rayon Sports ubutumwa nageneye abafana ba Rayon Sports ni uko uyu munsi dutangije muri urwego rwa Rayon Sports tuvuga tuti tutangiye imyiteguro ya sezo y'umwaka utaha wa shampiyona abafana rero nabo batangiye bitegure ntabwo hitegura ubuyobozi gusa ntabwo hitegura abakinnyi gusa ahubwo nabo bakunzi nabo bafana ba Rayon Sports aho bari hose bitegure yuko ekipe yabo igiye kugaruka mu kibuga igihe ibibazo dufite bya COVID bizaba bimaze gukemuka ndetse na leta yacu ikaduha umurongo ngenderwaho rwose tuzaba turi tayari no munsi yo navuga yuko twerekanye ko turi tayari ko duhari kariko turi twiteguye kurwanira ibikombe bityo n'abakunzi bacu n'abafana n'abanyamuryango bitegure muri uwo murongo hari ikintu gishya numvise ngo cyo gupima abakinnyi indwara COVID n'ibindi giteye gute tuzakora testa abakinnyi bacu ya COVID kugira ngo bazatangire nyine shampiyona tuzi neza yuko bameze neza kandi ibyo ni ibisanzwe teste medicale ni izisanzwe ibyo rero twabiganije n'abakinnyi ndetse na staff technique n'abaganga bacu kugira ngo bizakorwe kandi duhanya yuko umukinnyi wacu twifuza yuko umukinnyi wacu atazaba afite ikibazo icyo ari cyo cyose siritu iki cyorezo cya COVID murakoze cyane murakoze